Tugende. Ni ukuvuga ngo papa wawe niwe wagutoje gukemura ibibazo gutyo, ujyana umuntu mu cyumba? Utamureka nkubwire rero ubwenge mfite, ubwenge Imana yampaye, amashuri nize, ntabwo ari ibintu byo gufata ngo ngende mbijugunye mu gapipi. Niba ariko bagutoje, kuri njye ntabwo bikora. Uringinga ndakingura, ese ikosa nakoze ni ukuguha nkaguha n'ibyo utari ukwiriye? It's okay, buri somo mu buzima. Chéri, katamukabwiye neza, ubwenge bwawe wowe ufite ntabwo ari ubwo kujyana mu gapipi. Urakoze cyane, twigire mu cyumba chéri, ibibazo ufite birashira, sibyo? Sibyo? Ariko urumva wowe nawe mutaniye? Genda, umugore wawe. Urabizi ukuntu ndi kukumva, ndi kumva nawe ubwonko bwawe buteye mu gapipi. Genda ujye muri douche, witawaze, urongo ubwonko bwawe, cleaning ibitekerezo byawe byose, kuko ndi kumva ubwonko bwawe n'ubundi niho buri. Toka we, genda. Umuhungu wa muzetomo, ntabwo data yandeze ngo nzagwe mu maguru. Ntabwo ngomba kwemera aka gasuzuguro.